Jeskizo muraziranye. Ubo ni yeme kuri 3D. Kasuku. Kasuku. Ni umuntu. Yitwa Jeskizo amipango. Niyo waposte navuga ati uyu muntu no musika mambona nabandi babyuriyeho kuri Twitter ndabibona ariko kuri nje mbona nta kibazo. Ahubwo nababyira ikintu bashinzwe niki? Ni bigabo biri hanze ahanga habisaba ibinsaba ku bintu nkabyima nkwerere imbuto mana nuko ngenje kwe nuko ngenje kwere n'uburyo nitwaye neza imbere y'Imana n'imbere y'abantu nuko ugenza abantu nuko ugenza abantu bawe nuko uriza kubabeshya ibi bintu nabigizeho ubugugu ka emise oya wenda mu bitutsi byo ni personal nako tubabyinjiremo ahubwo turi bwinjire ku bikorwa nyirizina hagati ya coach Gael umuherwe umushoramari washoye imari muri entertainment ni umuherwe uri gushora imari muri entertainment tunamushimira cyane ariko izo mara arimo arashora n'abandi bantu bafite amafaranga reka tubwire abakire ngo mufashe mushore imari mu mpano z'abanyarwanda mufashe n'abanyarwanda exactly none se prophet Joshua icyari gukorera gufasha abantu prophet Joshua akaba amaze kwishyura nk'abantu inzu barenga banga bande se yesh yarabafashe genda bizi ubizi uteze nabonye tandukanya gufasha no gushora imari no kwigaragaza prophet Joshua ibyarimo no kwigaragaza kwibonekeza abazaga bajya bavuga ngo kitu na grief avec esthétique urabo bita bukale urabukinga mbere ugategereza package ugategereza yaranditse urabona umusore baririye tike jeri atumutwe agahamagara akumvira ikoro we yitiri akongera agahamagara agasangira bisi ese ugeze hehe ese imodoka ze bite byagenze bite noneho aza ku defend avuga ko yashakaga kumufasha hari projet bari bafitanye ubwo se ari ufasha n'ufashwa ninde wamagara cyane umuntu projet wenda bari bayifitanye ariko ubwoko bwa projet nyine tukiraho ngaho prophet Joshua kugira ngo baretse baretse tubijye muzini we wabize reka turebe prophet Joshua turebe na Jay Squeezer abantu nabo batubwira usa n'abakobwa ninde igihari cyo usa n'abakobwa ninde igihari cyo prophet Joshua besha ni banatinya kuvuga ko yitukuza icyo kiramufata no reka twongere tugwa hereza ikase tunagushimira wowe wibutse gukora subscribe ugakora share kugira ngo uje ubasha gukurikirana inkuru tugutegurira umunsi ku wundi ukabasha kuva wabibona ndetse ukanabikurikirana wowe udahwema kuba wasangiza abandi bantu inkuru tugutegurira umunsi ku wundi inyuma ya kamera mandi kumwe na Jerry ni wowe uri ku buhanga bw'ibyuma ubasha kuba yakora n'amashusho mukabona ameze gutya mukabona amashusho asa neza ukeneye rero no kuba wakoresha amashusho meza ntiwazatwandikira uka cyangwa suka mushaka yagufasha cyane yaba mu bijyanye no kuba yakora video z'indirimbo yaba no kuba yakora ama live streaming ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye abikora neza cyane amafoto meza cyane dore ko n'ubukwe rwose ubufite wamutumye ukoresha byose ababifite reka rero mbabwire ko tugiye kubana mu kiganiro ndetse tugiye kuba twavugamo bimwe navuga ngo mu bintu bimaze iminsi birimo biravugwa muri no mihanda cyangwa se bishobora kuba byaravugishije abantu benshi cyane imihanda yaranyereye keri yaranyereye imihanda dore imboga ari kwikaraga ku mihanda amasharire na kikaraga imbogo ide prophet Joshua kimenyi na muyango ngabo the ben na pamera inkuru ni nyinshi zakasa mu bintu bimaze kuba byaba oya dirye brand yavuze ngo nuruswererekane ibintu byarivanze tukiraho ngaho Jerry kugira ngo dutangire tuganira ibi ngibi tuzaza kwivugaho nyuma ariko reka tutangire twumvishe n'amajwi aba bantu twige tuzaza kuyava imuzi cyabitangiye n'uburyo byajemo kugira ngo wenda uyu munsi twumve ano majwi ngira ngo ntange gasopo yo kumugaragara iyi ni gasopo ngiye guhereza agahungu gakora kuri YouTube channel yitwa 3D TV aka kamayibobo bakita Emmy nyawe Emmy naga gacano bita 3D TV mbiyamye ku mugaragaro mbabwira ko ntimuzongere na rimwe kugereranya umuherwe number 1 ku isi
ndetse no kumubumbe bita coach Gayen umugiriranisha Prophet Joshua iryo nikosa wakoze we emi nikosa wakoze nikosa wakoze cyane ariko ugiranye n'umuntu ufite ubwatsi bw'amafaranga ni nyagasozi nk'iriya we wakoze ikosa rikomeye Prophet ni nyagasozi Ngayo ngo ko ngayo Oya none umbe umbe Prophet Joshua faranga nabakene nabaruzi ndagira ngo ntange Byayo gayoze ku mihanda emi bamwihanije neza neza kumugaragara ni kariyaga ibaze gufata platform nkiriya kariyaga cano Ako nyine ubwo urumva n'umuherwe yamugize noneho Prophet Joshua utinyuka nava mu numwe mu bantu ibaze gufata amafaranga na kuriya ukayamena ho miliyoni 2 rega miliyoni 2 rega harimo dutandukanye ubukire no kwigaragaza keri ndagira ngo dutandukanye ibyo bintu hari ukuba waza ukigaragaza imbere y'abantu uko utari abazayerwa se twese ntitubaze nese tuvuge ko kwari kwigaragaza eh no kwibonekeza ugataga amafaranga na kuriya uvuge se ko ntabakire bandi bamurusha ibyo Jay Squeeze nge yavuze ndemeranya nawe impamvu nje nago nakwemeranya nawe nemeranya nawe kubera ko niba avuga ko coach Gayeri amurusha amafaranga ari umujeje ta amafaranga afite amafaranga ngana nk'ubwanzi ntabwo afite yo gutera inyoni ntabwo afite yo gushora imari ibikorwa runaka bifite inyungu naho ari gushora imari Prophet ntabwo arimo arashora imari yararimo business yararimo arashima umuntu yakoze ubukwe reka tumuhereze impano gift iriya ni gift nese twabonye coach gahera hereza gift uyibwirwe niki wendi rusha agaciro biriya bifaranga yanyanyagije hariya kuri babyita kwibonekeza abanyarwanda tuvuga ibintu bihari twabo abantu bajye muri comment batubwire oya babitubwire iya ni ukwibonekeza biriya Prophet Joshua yakoze Prophet Joshua ndagiye kuri live ahereza abantu amafaranga benshi afasha abantu afite ibibazo nagaru kubafasha no kwigaragaza style ari gushaka akantu katuma avugwa kurusha no kugira ngo iriya video isohoke yo mu bukwe bwa The Ben urumva yafatiranye ubukwe bw'icyamamare akora amagakori kugira ngo avugwe ureba ko amaze gutrendinga mu binyamakuru byinshi ntanubwo ari byinshi nabonye yagiye kuri Leia Entertainment no kuri 3D no kuri buryohe urumva atangiye kujya muri utwo ducano wa mugani wa Jay kubera ko yagiye agaragara mu bukwe bwande bwa The Ben anyanyagiza ubu se afite target yo kwinjira muri media ni ukwigaragaza kuriya ntagaragara gusa biragoye ni kariya gahungu ako gahungu kaka ka MC oya wenda mu bitutsi byo ni personal ntago tubyinjiremo ahubwo turi bwinjire ku bikorwa nyirizina hagati ya coach Gael umuherwe umushoramari washoye imari muri entertainment ni umuherwe uri gushora imari muri entertainment tunamushimira cyane ariko izo mari arimo arashoramo n'abandi bantu bafite amafaranga reka tubwire abakire ngo mushore imari mu mpano z'abanyarwanda mufashe n'abanyarwanda exactly none se Prophet Joshua itari gukorera gufasha abantu Prophet Joshua ariko amaze kwishyura nk'abantu inzu barenga banga bandese benshi yarabafashe genda bizi ubizi utaza tandukanya gufasha no gushora imari no kwigaragaza Prophet Joshua ibyo arimo no kwigaragaza kwibonekeza abazaga bajya bavuga ngo kitu na grief avec esthétique ariko aravaza ariko afasha iki afasha abantu ariya ni amafieri none so coach Gayeri usinge kuvuga ngo yubatse stade afashije abantu bangahe tuzi ni amafieri ariko amafieri iyo umuntu ari umushingiro umuherwe kugira ngo yitwe umuherwe hari inzira bijyamo hari amafaranga ubufite hari n'ibikorwa uba warakoze bituma ayo mafaranga aza yinjira ariko Prophet ngo umuntu afite amafaranga abantu barabizi afite udufaranga afite amafaranga se Prophet afite amafaranga hari video yigeze kugura hari video zimwe muri video zagaragaye ari gusuka amafaranga ye imbere abaza abantu atotekeza ari amafaranga angana iki tujuru gusuka amafaranga no kwigaragaza arashaka ikintu cyatuma avugwa Prophet Joshua afite imvura y'amafaranga ariko njye ntekereza ko hagati ya coach Gayera na Prophet Joshua oya njye uburyo nemeza mu turebe ibikorwa bifatika uburyo njye mbifata n'abantu baze kudufasha bajye muri comment ushingiye kubyo Prophet Joshua akora ese akora ibiki Prophet Joshua
na icyumvuga butuma uvuga butumwa yavuze ngo imana ngo ngo umwuka w'inzoga ngo ngo uhumurira neza ngo ngo yumva ngo akuka k'inzoga ngo akumva nyine wenda na bafite imyizerere itandukanye ariko iyi nago ndumva ariko we icyakora ashaka ko ari umuvuga butumwa wenda udashobora kuba yanyira abantu bitewe nibyo akora cyangwa sagaragaramo ariko agerageza gufasha abantu byaho ngaho ndacyahashyigikira oya ijambo ry'Imana yavuga ngo akaboko k'iburyo nikatanga k'ibumoso nikakabimenya none kucya agacopinga amafaranga nako kabaka nuko bango nako kabakamaze kubimenya Jay Squeeze yavuga nibyo hano hari ngende ku Rwanda rwa Jay oye ku Rwanda rwa Jay kabisa ngende hano kano kanya ndajya turi kumwe ahubwo ntakabahereza abantu ngabariya baza kuyobya uburari bayobya abantu ntakabahereza aya mwabe babagore saruti kabisa wa mukomye bakugera ku Rwanda kugera bite nibyo nzi hano hano nango muzi kasoko Kasuku ni umuntu yitwa Jeskizo amipamu niwe waposte navuga ati uyu muntu no musika ariko ngumva ko wait prayinga ko kanu karangira byuriyeho kuri Twitter ndabona surize inyuma abantu bakumve neza Jeskizo muraziranye uwo ni yeme kuri 3D Kasuku Kasuku ni umuntu yitwa Jeskizo amipamu niwe waposte navuga ati uyu muntu no musika mambona nabandi babyuriyeho kuri Twitter ndabibona ariko kuri nje mbona nta kibazo ahubwo nababyira ikintu bashinzwe niki kobera Prophet Joshua nago naje hano kugira ngo nderanye amagambo nuriya muri kuvuga Kasuku ngewe nateranya gute n'amagambo n'umuntu usanga abakobwa ngewe nateranya n'umuntu guta amagambo gute aratokanye ibaze Prophet tukiraho ngaho Prophet Joshua kugira ngo ibisaga yeretse buretse tubigimuzi niwe wabize reka turebe Prophet Joshua turebe na Jay Squeeze abantu nabo batubwira usa nabakobwa ninde igihari cyo usa nabakobwa ninde igihari cyo Prophet Joshua besho ni banatinya kuvuga ko yitukuza icyo kiramufata no message ahubwa oya njye ajya basurira ababwiza ukuri urumva ibi bintu byatangiye iyi saga yatangiye ajya babwiza ukuri rwose msaza ajya babwiza ukuri habonetse SMS ya Prophet Joshua yari cyane n'umwana w'umukobwa yatujuje imyaka amubwira ko bagomba guhura donc ikintu cyabaye nk'umuprofete nigute bo bibaza gukuno abwiye umwana umukobwa ngo wambara ku gakanzu ngo niko keza unsanga angaha ngo basenge joro ngo basagire arachi tucira ku kabari runaka je nago nyene kukavuga kubera ko ntago batwikije ntago batumye na mpamvu arangije umukobwa aramubwira ati sawa nta kibazo Prophet Joshua arahamagaye yandike SMS umukobwa atarasubiza ugeze hehe uraza ryari kube uri ako bivugwa ko iyo nkuru ningeze kuyumva umuntu umwe ayivuga ko hari n'amafaranga yari yamwoherereje yari yetike ntiyaza yari yazigamya bimwe bita bukale urabukinga mbere ugategereza package ugategereza yaranditse urabona umusore baririye tike jeri atumutwe agahamagara akumvira iko ruwe yitiri akongera agahamagara agasangira bisi ese ugeze hehe ese imodoka ugeze bite byagenze bite noneho aza kwidefanda avuga ko yasakaga kumufasha hari projet bari bafitanye ubwo se ari ufasha n'ufashwa ninde wamagara cyane projet wenda bari bayifitanye ariko ubwoko bwa projet nyine nicyo kibazo ibi bintu ese koko iyi mihanda ibi bintu tuba turi kwina tubona ubundi navuga ngo biba biri kutujyana hehe biba biri kutujyana hehe kubona abo twita nk'aba profete abantu bo bavuga butumwa rero bari mu bintu by'Imana usanga ibyabo bitari kuvugwaho rumwe keri ni ibibazo gusa usanga aribo bavugwaho mu ngeso mbi ubona utamenye ibyo ari byo ese ngavuga ngo ese umurongo barimo baratanga nuwuhe umurongo bari gutanga ariko dore ko banavuze ko nibuke ko no muri iyi minsi haje saga y'umuntu wari ukomeye cyane bamwita Prophet TB Joshua abantu baramuzi uwo muri Nigeria kuko yajyagarukwaho nyuma y'urupfu rwe twibutse abantu ko yapfuye mu mwaka w'2000
na 2021 noneho nyuma yuko apfuye hagaragara yuko ibitangaza yakoraga yabaga yashema amafaranga ngo bikorwe bitari noneho hagenda hagaragara abakore yagiye afata ku ngufu abakobwa yagiye asambanya ndetse no inkuru yagiye ku binyamakuru kinyamakuru cya BBC abantu bakavuga bati bishobora kuba atari byo nako umukobwa we ubwe ni ubihamya avuga ati papa ibyo bintu yakoraga ntaga aribyo ugasanga abakozi b'Imana bari kugenda bagarukwaho iki kintu rwose ni tukibaza ese nkibaza ngo why ibi bintu biboneka ari uko umuntu amaze gupfa why ibi bintu biboneka ari uko umuntu atakiriho hano hari ahandana mbonye prophet Joshua yakoze ikiganiro kuri nukwigaragaza kugira ngo trending avugwe kuko mbere yuko akora biri turadukora iyo twose nta muntu wari umuzi nta muntu wari umwitayeho nta numuntu wari uzi ikijya mbere bera ibintu byo gutanga amafaranga gucoping ashobora kuba afite udufaranga nkuko Jay Squeeze yabivuze utwo dufaranga rero akadushora ako ntekereza ko wa mugani wa Jay Squeeze ni umuskama kuko aragira ngo atire attraction y'abantu mafuke ngo eh numukire ngo numukire ukibaza umukire ufata akajugunya gutya abaya ntaga ari umuco wiwacu kujugunya ngeze kuri za message prophet Joshua yandikiye umwana kwa ati bitese tenisawa manimero yawe nimero arayimuha nimero amaze kuyimuha aravuga ati tubonane gute se ubahe ndi Kigali wowe undati ndi Kigali aho bacataga ni hehe ni kuri Instagram ati kuri arambwira ati hehe Kimironko Kimironko kuri helicopter afata akamoto gehewe nsuka prophet si kubera iki arinde ubwira undi ngo afata akamoto ari prophet Joshua ati kubera iki buretse ngo afate iki subiriramo abantu amoto ayayayayaya si wumva wa mugani wa Jay Squeeze uyu mugabo ni umuskama urumva uwo mugabo ni umuskama nta n'amafaranga agira gute nimba uri no gutereta singiye kwinjiramo wenda mu mubano wabo n'uwo yashakaga ubwira umuntu urumukire urumuherwe niko ari kukwivuga ngo fata akamoto walaye ngwino tuganire ngo fata akamoto ariko uri kubyumva ngo noneho umva uretse iyo yaza kuba umukire nkuko wabivugaga yari kuvuga ati nohereje umushoferi aza gufata cyangwa se fata cabs aha si wumva se kuri kwisubiza fata cabs none ngo nongeye kubigaruka eh ntaga ari amafuta uriya na biracyari kuducanga ati nakubwiye ngo uze saa 10 ufata akamoto ayayayayayaya akamoto ngo ngwino tujye sauna basi tuganire kutansubiza umukobwa ati ndawe ni kutansubiza bimeze bimeze la vie d'artiste amubwira hari bumusange umukobwa aramubwira ati sinabyize bukale ntaguzi kuri helikota Kimironko ubona ko sms ze zabaye nyinshi kurenza z'umukobwa ngo ni umusikama ngo ubanze umpamagare nta mafaranga aramubwira ngo uri tayari uri tayari cyangwa umukobwa nawe ibazaho umukobwa afata prophet Joshua aga vuga kano kanya kajugunya mu bishya cyati ubanze umpamagare wowe ni ubanze umpamagare ariko nibyo ni gutuma umuntu w'umukire abwira umwana w'umukobwa ngo ntiyurire moto tuvugane by call ni kuvuga ngo prophet we aganira muri sauna niko nabifata kuko niba ubwiye umuntu ati ngo tuganire muri sauna ni ibintu biciriritse gari hoteli gari resitorizo kandi sawe n'amafaranga ajyamo turayazi natwe tujyayo ni bitatu 500 hari n'iza 5 na 10 kuzamura ese koko yaba ari umusikamu Jay Squeeze ibyo avuga ni ukuri
kuko ibingibi biri mu bintu muri poste za postinzwe kugira umwana w'umukobwa ati duhure wa mugano uri profete yagafashemo reka iyo titre tuyishyire ku ruhande tuvuge y'abantu bamenyekanye bashaka kuzamura ngo muherwe ngo profete Joshua nta muherwe urimo no musikama wa mugani wa uriya mugabo Jay Squeeze ese bari kuvuga bahawangaye wenda reka tuvuge ko nabo biri angahe se ngenda yabarira muko baje ariko nanone ndari yabarira mu nyuma umuntu yaza kuri moto kamwishyura ngahe the ben niwe wazanye profete Joshua reka tureke uwamuzanye turebe ibikorwa byuwa uwamuzanye abanyarwanda niho muzanye nimba yaramutumiye se ikibazo kiri he nta the ben we tumushyire ku ruhande the ben tumushyire mu bantu bataba bari barateze ibibazo turi kubona kagaya the ben ari ku ruhande nese nimba ngutumiye mu bukwe ukanuka sindo gasizora ukemerera nk'abantu njewe ndahurira hehe nabyo ngo kutumiye njewe ngo kunywa inzoga ngo abantu bavanga profeti ngo kunywa inzoga rano nuko navuga ngo profeti ngo kunywa inzoga ngo njiwi ngo kunywa inzoga kwanje ngo kireka nasinzi cyangwa se ngo inzoga zikaburisha ngo ibintu bitaga nayo nta profeti ngo nima fashe redi inzoga runanga yitereka hariya yange naguze wisike abakogo bani baratwika jari bibintu bimeze gute tu imihanda yacu imihanda iraza gusigama abantu imvune abantu barashaka kubgamamare abantu batitaye ku kintu cyose gusa nabwira abantu bitonde bitonde pe bitonde mu byo bakora bitonde mu byo bavuga bitonde mu byo bavugira kuri izi mbuga nkoranyambaga aha na ahantu ubukurikiwe nabantu benshi benshi so ugomba kwigengesera mu byo uvuga mu byo ukora no mu byuha posting ni ikintu cyo kwitondera cyane so aba bantu rero ndangira gushishikariza abana b'abakobwa bacu rwose yagize ubwenge ntimugahubukira abantu bose mubonye ngo nabakire amafaranga mwitonde ngara yamena gutya arayamena uko yaje nawe yakumena banke agafata inguzanyo ya miliyoni 40 akaza kurarasubije urubyiruko rukanguke wike kwigira ushaka ikintu wakora cyane kubakobwa ushaka je squeeze ndamugaruka ni ukunda kuvuga ati mwanya nazimbwa mwe mushaka turimo twamaboko ariko nizo mushaka turimo twamaboko mukore ibi nabari ku ibintu navuga ngo abari kubabwira ahora mugarukiye ibi nabari kubabwira aho ngava ngo mbashake uturimo nibiki aho ngaho ndabyemera burani kuko imana igohera umugisha mu byukora ariko byiza ariko tukibaza ngo ese koko iyi mihanda bikomeje kunyerera gutya cyangwa se bigakomeza kugenda gutya twaba turi kugana he show bizi yacu yabiri kujya he harimo abantu bimanya ibintu ariko ngo kubera abagabo abagabo urumva abagabo rwose ngo babasabye ibintu ngo bagizeho ubugugu icyo cyakubwira abakobwa wa mukobwa we urabizi ko umusore nacyo mupfana niyaguha niyaguha utuntu twa buri munsi tutanashinga ngo n'utugifti amafaranga n'ibindi two kukwita ko ngushaka kwiyitaho ngo ibiki n'ibiki ibyo agukorera wowe usanga utabyikorera ara kandi ka video kagarutswe ko mbuga nkoranyambaga abantu rwose bigabo biri hanze ahangaha bisaba ibinsaba ku bintu nkabyima nakwerera imbuto mana nuko ngenje kwe nuko ngenje kwere n'uburyo nitwaye neza imbere y'imana n'imbere y'abantu nuko ugenza abantu nuko ugenza abantu bawe nuko uriza kubabeshya ibi bintu nabigizeho ubugugu naravuze ngo nzajya mu ijuru nzambasha kugame ibaze ubugugu ariko ugomba kugera ubugugu wowe ngo ngwiki ntusebera imbere y'imbaga y'abantu cyane njye kumva nabimaze gukara byarakaze mu buryo bwose mu mpande zose njye mbona ibintu bimaze guhindura isura byahinduye isura gushaka umugati kuri YouTube nta mikino kirimo ni njye wewe nongera naho ngira n'ubugugu ako ubugugu byo wenda nta nakubugira umuvuga butumwa abantu mugira ubugugu bakobwa mugira ubugugu bakore mugira ubugugu ntimugapfe kuri bakobwa bashiki bacu mwige gukora mureke gushingira ngo je rafite amafaranga n'abasorerega n'abasore babuko n'abasore nabo ngo hari umugore ngo afite amafaranga ngo kiriya kigore n'ibiki n'ibiki by'amafaranga wakoreye by'amafaranga waruhiye umugore uzaza kurya amafaranga ye ni wa wundi uzemera ko yemugaba gufata akagucunaguza akagutwara uko ashaka kugira umugore ari wowe akabirandura
Icyo gihe abari umugabo wogiye kuba umugore. Birakatse. Ujya guteka ukajya kumumeserikariso, ukajya kaba uzajya gukora massage akaba ari wowe uzajya ariko wenda ibyo mbikoze ari mu rukundo hatari mu kibazo cy'amafaranga ntaki bikore ku gite cyari uko bitekereje yego it's okay aho ntari biri rwose ariko naza afite amafaranga utabuza abantu kwikundanira no guhana kea nimba umugore wanje mbona naniwe kuki nta mu meseri kea ni ikintu kikuvuyemo guys kea ni ikintu we cyagura apana kuvuga ngo reka nkikore ngo umugore ngo ame kudufaranga ngo ngure ikote harimo udusore twirirwa twambaye udukote n'udukonta aya mafaranga ayo mafaranga y'uwo mugore uri kurya kano kanya ejo arakubwira ati gurutya na gurutya uhenge ku mutwe rimwe gusa arabuku biti shoti byose kuremo nikote kamambiro mu muhanda wenda tugana ku musozo reka tubwire urubyiruko ngo rwigire rukore rwigire abantu gahunda kandi gahunda ya turi muri gahunda ya leta tunweresi mu rugero wabo ufite imodoka ari nawe udafite imodoka ari tunweresi kugira ngo nugire imodoka azabashe kuyikontrola ndetse twashe kuyikontrola Shuka abantu ngo banwe ngaba banatware. Don't drive and don't drink and drive. Nuka nwe ngo utware ikinyabiziga. Nuka we. Ndetse n'umuntu udafite imodoka ari nake kugira ngo atazajya ajya mu nzira akabugamira abantu. Ari ukuntu umuntu aza kugamira abantu akajya na stesi abantu kubita gutya ugasanga ntabwo bikunya neza. Twibutse abantu ko turi no mu gihe cy'amatora aho twitegura gutoranya kuba Perezida Paul Kagame twitegura amatora rubyiruko turabashishikariza kuba nta kwitegura amatora dutora umukuru w'igihugu twitegure tube ready ku buryo itariki nigera twese tugomba kuza kandi twishima ndetse tugira n'ubushake bwo kuzatera ikirenge muke mu bikorwa agenageza abanyarwanda no mu bikorwa amaze gukorera urubyiruko rwishye cyane kano kanya rumwe rufite ibyo rukora kubera bimwe mu bintu yabageje yatugejejeho nk'abanyarwanda kandi ngaye ngo kerinda gushimiye cyane reka dushimire abantu badukurikiye twabwira ngo amahoro y'Imana nabana namwe mbibutsa ko mukeneye gukoresha video nziza mukeneye kuba mwakora amafoto meza ari Photoshop abantu bafite indirimbo bashaka gukora indirimbo nziza abantu bashaka nyine nawe murebe ukuntu amashusho yacu asa ari ikiganiro bibaze ngo ese ari indirimbo Jerry yankorera indirimbo imeze gute yabifite amashusho ameze gute agufite ibikoresho byiza cyane reka bambwira abantu gukeneye kumuhamagara kumuvugisha kumanika kuri WhatsApp wamushaka kuri nimero ngiye kuba naguhereza ni 079 39 15 20 iyo nimero ni yo ushaka wasangaho Jerry ukamubwira amashusho keneka gukorera indirimbo ndetse n'ibindi azagufasha reka mubwire ngo amahoro y'Imana abane namwe ciao